Iyo papa umbyara yampesheje umugisha mu kintu, mama akampesha umugisha, famille yanjye nkabona imeze neza, iri okay, noneho ngasenga n'Imana, nkumva umutima wanjye uranyemeza ko nta kibazo kirimo, nkumva umwuka w'Imana uri muri njyewe warabinyemeza, abandi sinigwa mbitekerezaho cyane. Biba bihagije. Biba bihagije. Abantu rero bakibarira agakiza mu kwambara souplesse cyangwa mu kwambara t-shirt ngo ukadegaja, bari nko mu 1950. Ni ukuri pe. Noneho reka nkubwire ibibazo ko kuri Facebook, nta kuntu kuri social media hari abantu posting ifoto ngo nambaye ngo ikabutura, bagahita bandika muri comment, "Kutangiye kwiyemera, ko watangiye kugwa," ngo nawe ko watangiye kutubera nk'aba basitari bandi. Kibaza ikabutura kweri. Ntabwo Imana ireba ikabutura uko mbitekereza. Ihuriye hehe n'agakiza? Ikabutura, ndibaza iwabo nta makabutura bambara? Ni ibyo, ni imyumvire. Njyewe nta kibazo. No kuri pisine ushobora kujyayo? Cyane, njyayo cyane, ndagenda nkoga nta kibazo. Ni ukuri pe. Nibwo numvaga nyine wenda nkambonye adashobora kujya kuri pisine. Nkunda no koga cyane, ahubwo nibagiwe no kubera ko nayo iri muri siporo nkunda cyane. Okay, ni fresh. Noneho ndumva agakiza kawe kari gateye imbere. Oya, nawe gateye imbere, karasanzwe. Ahubwo ni uko Hari ababifata nyine nk'icyaha. Impamvu bikubajije, hari abantu bari mu gakiza babifata ibyo bintu nk'icyaha, kujya kuri pisine, ngo urumva ngo hari abakobwa bambaye ntabwo baba bambaye ubusa, baba bambaye tenue Nose yo ajya kujyana koga muri wambaye pisine. costume? Ndabizi se. Ubwo baba bambaye ishati. Umunsi wa mbere nagiye kuri stage nambaye t-shirt. Umwe nyine mu bantu ntari buvuge twakoranaga icyo gihe yarambwiye ati: "Israel, nawe nizeraga wagiye kuri stage t-shirt, vraiment?" Ngo waguye. Nanjye numva bibaye ikibazo, ntangira no gusaba imbabazi rwose, ati: "Mbabarira, ni ukuri numvaga Ariko hari ukuntu nashyushye." mugana bwambaye udukaravati ukabona ko Kera. Noneho urabatunguruza wambaye agatisheti. Ati: "Numvaga nashyushye, numvaga rwose biri gufata gitari byangoye, nkura ikoti ndaryihorera." Hagati naho wampemukiye vraiment. Ubu abantu bazabona iriya video bazavuga ngo iki? Gahibaza. Nyuma nza kumubwira rero ubwa kabiri twongeye kujya kuri stage, ndamubwira ni: "Bro, wihangane rwose." Ahubwo aya makoti ndumva ariyo atuma ntakora umurimo neza. Hari ukuntu impamvu wenda ngo urwo rugero ni uko ni imyumvire, ariko buriya agakiza ntigahura cyane, ni gake bihura na physical appearance. Ni igihe wakabije. Biratandukanye, ngira ngo agakiza bya mbere ni ibikorwa. Agakiza ni umutima w'umuntu, ni wowe n'Imana yawe, ni mwebwe muziranye. Dore ahantu bihurira wenda na physical appearance, ni igihe wakoze ibintu ukabona biri kugusha abandi. Reka mbyite gutyo. Niba Neza, ubu wakwambara ikabutura ukagurisha abantu? Oya, ni aho niba nkubwira ngo ni igihe wakabije, kandi ntabwo wakwambara ubusa nyabusa nyine. Neza, ikabutura z'ubwo birashoboka se ko yagusha abantu ra? Oya, ntabwo bishoboka nyine, ugwa nyine n'ubundi aba yaguye iwiwe. N'ubundi aba asanzwe aguye, ahita asinzira, ajya kumugonera. Ariko nzi abapasiteri benshi bafite ama dreads, bafite dreads, kandi bakoze ibintu bikomeye, Imana bakoze Ku ibintu isi. bidasanzwe ku isi. Nzi abapasiteri bwiza bambaye amakabutura, nzi abakozi b'Imana benshi bakomeye bafite amatatouage. So, ntawe bihuriye rero no kuvuga ngo ntukijijwe ngo ni ukubera ngo ufite dread, ngo reka reka, iyo ni discipline interne. Mugani. Olivier Kavutse harya ntagira dread ra? Hey. Kandi njya mbona akora akazi neza, afite n'imiziki myiza. Nanjye ndaje zishyireho. Oya, oya. Urabona, uzi ko Bahita nka baguca muri chat. Biriya ni discipline interne za église. Ni ukuvuga ngo njyewe niba nshinze itorero, ndashyiraho amategeko yanjye, amabwiriza yanjye, mvuge ngo abantu muzankurikira intama zanjye nk'umushumba, ntimugomba gutunga amatelefone, ntimugomba kwambara amapantaro, Ntimugomba kujya muri hoteli. ntimugomba kujya muri hoteli. None namara kuyashyiraho, nkabikoramo statut, nkajyana muri RGB ngira ngo bakabisinya. Ubwo sinzi niba babishyiramo, ariko Ntabwo mbizi, ariko nako mbitekereza ushobora kuba biri. Bagakora nyine ibintu, amabwiriza yabo bazajya bagenderamo, barangiza kuyakora bakayabwira, bakayigisha abakristo. Ariko ntibihuye n'ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ni ukuri, rivuga urukundo rw'Imana, rivuga umugambi w'Imana kuri twebwe, rivuga ibyiza Imana itugirira. Bikavuga, bikanatubwiza kwihana ibyaha. Ariko se iyo kujya kuri pisine biba ari icyaha, ijambo ry'Imana bari barabivuze, ryari kubyandika ati: "Ntimukajye kuri pisine." Cyangwa mu mategeko 10 y'Imana. Ntimukibe, ntimukice. Yaba ntimukajye no kuri pisine, ntimukajye muri hoteli.